Mu kiganiro ku nteko Patrick Muneza yakira abatumirwa banyuranye ku nsanganyamatsiko zigendanye n'igihe. None bafite ubwoba bw'iki? Baba batekereza iki? Baba batekereza ngo abantu bari bambaye ngo bote baracyari kuri bote ngo zinkota. Kiyoza bote zinkota cyabatera ubwoba nizo. Umuntu amaze kugura indege yujuje ibintu, u Rwanda rufite indege uracyari muri bote. Ibi byo ubivugaho iki? Icyo mvuga n'undi wahaguruka akagira umukandida wundi agaba igitero. Icyo ni igitero. Ni igitero yagabweho. Iryo jambo uraryemera? Ntabwo ryemera kandi ntabwo ibyo bintu bishinzwe komisiyo y'amatora. None wowe uvuga yuko uri umuhanuzi kandi ko utumwa n'abakurambere, ubwirwa n'iki ko ari bo bagutuma? Iyo nicaye ntuje abakurambere baraza bakivugira. Urifuza impinduka mu burezi? Urifuza izihe mpinduka? Politiki y'uburezi igomba guhinduka. Gute? Ya gahunda yo gusibira isubizweho. Hanyuma ukimara kugera mu Rwanda utangiye gukora ingendo byagenze bite? Nagiye nitira kurusha ko nafashe indege ngana mu Rwanda ngicyango. Nagiye vuga no singaruka we, nagiye vuga basanga mvuye. Ubwoba twarahamutse ariko ni buri cyumweru guhera saa 2 kugeza saa 3 za mu gitondo. Wifuza gutanga igitekerezo cyawe twandikire kuri email yacu ariyo radiodisinfo@gmail.com. Waduhamagara ukanatwohereza ubutumwa bugufi kuri 0785 02 11 25. Turabasuje mwese abakomeje gutega amatwi Radio 10 ivugira i Kigali. Uyu ni umwanya w'ikiganiro ku nteko. Ikiganiro ku nteko cy'uyu munsi turagaruka kwigenwa rya Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame ngo ayobore umuryango wa Afrika yunze ubumwe. Perezida Paul Kagame wahawe kuyobora uyu muryango akaba afitiwe icyizere gikomeye n'abanyafrika batari bakeya bizeye kubona impinduka mu nzego zitandukanye ku mugabane wa Afrika. Ibi ngibi bakabishingira ku ntambwe u Rwanda rumaze gutera nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi. Bakaba rero bavuga yuko intambwe Perezida Paul Kagame yateje igihugu cy'u Rwanda na Afrika nzima ikeneye kubona umuyobozi uyifasha kugira impinduka zifatika. Mu kiganiro cy'uyu munsi turaza kumva icyo urubyiruko rwo muri Cameroon ruvuga ku gushyirwa ku buyobozi bw'umuryango wa Afrika yunze ubumwe kwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda. Bakaba mu by'ukuri barabyishimiye cyane ndetse bakomeza kugenda babyerekana aho bagiye babinyuza ku mbuga nkoranyambaga ndetse bagakora n'imyenda igaragaza ko bishimiye ko umukuru w'igihugu cy'u Rwanda abaye umuyobozi w'umuryango wa Afrika yunze ubumwe. Muri iki kiganiro turaza kuba turi kumwe kandi na Serge Ondobo. Bwana Serge Ondobo akaba ari umuyobozi w'ishyirahamwe ryo muri Cameroon ryitwa Jeune Patriote do Yaoundé. Bakaba ari abasore n'inkumi bahariya Yaoundé bagendera ku mahame ya kinyafurika. Bakaba rero uyu munsi dufite amahirwe yo kuza kubumva muri kiganiro cyacu. Turaza kandi kumva icyo impuguke mu bijyanye no gusesengura politiki Bwana Christopher Kayumba avuga nawe ku bijyanye no kugenwa kwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda ku buyobozi w'umuryango wa Afrika yunze ubumwe ndetse n'akazi kamutegereje mu minsi iri imbere. Reka rero mwese mbifurize ikaze. Mu gutangira kino kiganiro kandi reka mbabwire ko kuwa gatanu y'icyumweru dusoza Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yagiranye ibiganiro na mugenzi we wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Bwana Donald Trump hariya i Davos mu gihugu cy'Ubusuwisi ahaberaga inama y'ibihugu by'ibihangange ku birebana n'ubukungu bw'isi. Akaba rero Bwana Donald Trump akaba yarashimiye nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame ku ntambwe amaze guteza igihugu cy'u Rwanda ndetse
yongera anamushimira kandi kuba yaragenwe ngo ayobore umuryango wa Afurika yunze ubumwe. Akaba bwana Donald Trump akaba yarabivuze muri aya magambo. Thank you very much. It's a great honor to be with President Kagame. We have had tremendous discussions on Rwanda. The job they've done is absolutely terrific. We have trade with Rwanda and just general, I would say, great relationships. I want to congratulate you, Mr. President, as being the new head of the African Union. That's a great honor. This was just announced recently, and that really truly is a great honor. So please give my regards. I know you're going to your first meeting very shortly, and please give my warmest regards. But it's an honor to have you as a friend. Thank you. Ntabwo ari Donald Trump wenyine washimishijwe no kubona perezida w'u Rwanda agenwa nk'umuyobozi wa Afurika yunze ubumwe, ahubwo n'urubyiruko rwo hirya no hino muri Afurika rukaba rwarakomeje kugenda rwerekana yuko rwashimishijwe cyane n'izi mpinduka zabaye ku buyobozi bw'umuryango wa Afurika yunze ubumwe, ndetse by'umwihariko perezida Paul Kagame akaba ari we ugiye kuyobora uyu muryango. By'umwihariko twashatse kumva icyo urubyiruko rwo muri Cameroon ruvuga kuri iri genwa rya perezida wa Repubulika ku buyobozi bw'umuryango wa Afurika yunze ubumwe, maze tuvugana n'umuyobozi w'ishyirahamwe ry'urubyiruko rw'Yaounde muri Cameroon witwa Serge Ondobo. Akaba rero ayoboye ishyirahamwe ry'urubyiruko ryitwa La Jeunesse Patriote de Yaounde, akaba yemeye kuganira na Radio 10. Reka tumwifurize ikaze bwana Serge Ondobo. Ikibazo cya mbere natangira nkubaza nukukubaza nti ese ishyirahamwe La Jeunesse Patriote de Yaounde rigamije iki, rikora iki? Yango watangira uritubwira mu magambo arambuye hanyuma tugakomeza tukaganira. Ndabashimiye kuba mwigoye mukampamagara kugira ngo tuganire ku Rwanda no kuri Perezida Kagame. Mbere ya byose mbabwiye ko ishyirahamwe ryanjye ari ryo Jeune Patriote de Yaounde, ni ishyirahamwe ry'abaturage bigendera ku mahame ya Kinyafurika. Nk'uko mubizi, ibibazo bya Afurika yahuye nabyo kugeza uyu munsi nuko yaciwemo ibice. Abanyamahanga baturemyemo amatsinda kugira ngo babashe kutuyobora. Byatumye abo banyamahanga binyuze mu bamisiyoneri bigisha abanyafurika imico y'iwabo. Donc les totems que nous avons en Afrique qui incarnaient nos traditions, qui nous protégeaient, ils nous ont dit débarrassez-vous de ça. Imico yacu twari dusanganye nk'abanyafurika bayituvanaho, batubwira ko tugomba kujya gusenga Imana. Ni mu gihe twabaga turimo gusenga rero bo baboneragaho bakatwiba imitungo yacu. Et l'Afrique a aujourd'hui la population la plus dense et la plus jeune au monde. Voilà, il est établi que nk'uko mubizi, Afurika ni umugabane ukize cyane kurusha indi ku isi, ndetse Afurika ubu ifite abaturage biyongera cyane kandi benshi ni urubyiruko. Ndetse birazwi ko mu myaka 40 iri imbere Afurika izaba ifite 39% by'abatuye isi. Ni ngombwa rero ko kuri ubu tugira abayobozi bakomeye batajegajega bazahindura uyu mugabane wacu wa Afurika, bazigisha abanyafurika ko mbere na mbere bagomba kubaha ibihugu byabo, bakubaha n'umugabane wa Afurika. Ibyo bigahera mu kurwanya ruswa, kuko umuco wa ruswa twahurazwe n'abazungu. Bwana Serge, nagira ngo aha hantu uhadusobanurire neza, kuko wavuze yuko umuco wa ruswa twawurazwe n'abakoloni n'abanyamahanga. Aha hantu nagira ngo hasobanure neza. Oui, simplement que à l'époque de nos ancêtres, quand M. Patrice par exemple possédait les Macabo, nibyo hambere mu gihe cy'abakurambere byari bihagije ko Patrick aba afite Makabo, noneho nge nkaba mfite ubuki. Byari bihagije ko Patrick ampa Makabo, nge nkamuha ubuki. Ibyo nibyo bitaga kugurana. Alors les occidentaux, les colons nous ont amené l'argent
ils ont commencé à nous apprendre. ariko abakoloni batuzaniye amafaranga batangira kutwigisha uko dukoresha amafaranga mu buryo butari bwo. Bakakubwira ko kugira ngo ubone ayo mafaranga ugomba kubanza kugira icyo ukora hanyuma ugahabwa ayo mafaranga. Hanyuma rero ibyo bigatuma abanyafurika bahinduka abagaragu b'amafaranga aho kugira ngo bayobore ayo mafaranga. Alors, maintenant, c'est toujours cet esprit qui a fait en sorte que les Africains qui sont devenus on nous a appris à être un peu des serviteurs de l'argent au lieu d'être des maîtres de l'argent. Ça a fait en sorte que la production entre maintenant dans le continent. Bituma ruswa yinjira ku mugabane ku buryo ubu umuntu akoresha amafaranga akagura abantu umudugudu wose bose bakagendera ku myumvire ye. Ubu rero twese uyu munsi duhanze amaso Perezida Kagame kugira ngo atwereke ko afite icyerekezo gitandukanye n'uwo muco wa ruswa. Une vision qui est totalement opposée à cet esprit de corruption. Bwana Serge, tukivuga ku bijyanye na ruswa, igihugu cya Cameroon ni igihugu kimaze igihe kirekire gifite amahoro, cyabonye umwanya wo kwiyubaka bihagije. Ese nkamwe nk'abanyakameruni musanga iki gihugu kidashobora kuba urugero mu kurwanya ruswa, aho kugira ngo wenda mutegereze ko cyangwa se abanyafurika abandi bategereze ko Perezida Kagame yazaza gukemura ikibazo cya ruswa ku mugabane wa Afurika? Le Cameroun peut être un exemple. Cependant, cet exemple a certaines défaillances. Cameroon yaba urugero, ariko hari inzitizi zishingiye ku kuba muri iki gihugu cyacu cya Cameroon dufite ukwishyira ukizana gukabije, kandi ndatekereza ko umunyafurika igihe kitaragera ngo ahabwe ukwishyira ukizana kurengeje urugero. À porter la démocratie au Cameroun de façon effective avec toutes les libertés qui vont avec. Ce sont ces libertés qui font que Perezida wa Cameroon yazanye demokarasi muri iki gihugu ndetse n'ukwishyira ukizana kugendana nayo, ariko nabyo ugasanga ari ikibazo. Niba abantu nta kintu na kimwe batinya biturutse ku kuba umukuru w'igihugu akabya kubabarira ibintu byose, aho umuntu akosa rimwe na rimwe bakabyima amaso bigahita, biba ari ikibazo. Ruswa rero muri Cameroon irahari, nubwo hari ingamba zikomeye zagiye zifatwa na Perezida Biya uyoboye Cameroon uyu munsi. Hari abayobozi bakuru b'igihugu bagiye bafungwa nyuma yo kugaragarwaho n'ibikorwa bya ruswa. Gusa ntabwo kuri njye numva turi ku rwego nifuza ko igihugu cyanjye cyaba kiriho, nubwo hari imbaraga Perezida yagiye ashyiramo, byose bituruka ku kwishyira ukizana gukabije gutuma abantu bikorera ibyo bashatse. Njye nibyo bitanshimisha. Bwana Serge, nabonye yuko mwiteguye kwakirana ubwuzu gutangira kwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame kuyobora umuryango wa Afurika yunze ubumwe. Ese musanga hari itandukanyirizo riri hagati ye n'abamubanjirije? Oui, je dirais simplement que le président Kagame, c'est quelqu'un qui ne parle pas beaucoup. C'est quelqu'un qui agit. Navuga ko Perezida Kagame ari umuntu utavuga menshi, ahubwo ni umugabo w'ibikorwa. Perezida Kagame ni umuntu ufite umurongo nge agenderaho. Niyo mpamvu bavuga ngo iyo umuntu agukunda ntabura kuguhana. Njye ubwanjye niboneye ko mu Rwanda bigoye kunyereza amafaranga 20,000 cyangwa 50. Bivuze ko ari leta itajenjeka. Njyewe kandi niboneye n'amaso yanjye ko mu Rwanda udashobora guhirahira ngo ujugunye mushwari hasi unyujije mu idirishya ry'imodoka, cyangwa ngo ujugunye igishishwa cy'umuneke mu nzira yagenewe abanyamaguru. Ntushobora gusanga umuntu yihagarika mu muferege impande y'umuhanda mu Rwanda. Ni discipline. Ni igitsure kuko iyo hagize ufatwa akora amakosa nk'ayo ngayo ntihanganirwa na gato, bamuhana bihanukira. Nibaza ko Afurika ireba mbere na mbere twe abanyafurika. Ni twebwe dufite umukoro wo kwigira nziza, ndetse hakabaho igitsure gihagije
kuko niba umuyobozi wanjye hari ibintu atinya gukora nanjye sinzabikora kuko nzaba mfite ubwoba bwo guhanwa bikomeye. Le président Kagame, lui, il suit régulièrement les chantiers du pays, que ce soit sur le plan infrastructurel, que ce soit sur le plan économique. Ndaguha urugero, uzarebe nka Perezida Kagame akurikirana buri gihe aho ibikorwa bitandukanye bikorerwa mu gihugu biba bigeze. Hashyizweho umunsi wahariwe umuganda mu Rwanda. Habaho igihe Perezida Kagame ubwe amanukanye n'abaturage bakajya gutunganya imihanda, bakajya gusibura imiferege n'ibindi. Ibyo bivuze ko ari umuyobozi w'intangarugero. Ikindi, niboneye ko mu Rwanda hashyizweho umunsi wa siporo ku banyarwanda bose, aho perezida ubwe amanuka abaturage bakamukurikira bakajya gukora siporo. Ndibaza ko iyo myumvire ikwiye kugenda ikagezwa no ku rwego rw'umugabane wose. Ikindi nakubwira, ibaze ko kujya mu Rwanda uburyo bwo kubona ibyangombwa bworohejwe cyane. Kubera iki? Kubera ko umutekano w'u Rwanda wizewe. Ubishaka wese yagenda akajya mu Rwanda. U Rwanda ntabwo ubu warugereranya na Amerika cyangwa Ububiligi, kuko u Rwanda ruha ikaze abatuye isi bose, rukaborohereza kuza mu Rwanda, ndetse gufungura ibikorwa by'ubucuruzi bikorwa mu kanya nk'ako guhumbya. Umuntu akaba azi neza ko umutekano we ucunzwe neza. Ushobora kugenda ijoro ryose mu mujyi wa Kigali ntacyo wikanga. Niyo mpamvu mbona ko Perezida Kagame ageze ku rwego rwo kuyobora umugabane wa Afurika, kuko we yafunguye amarembo ku banyafurika bose. Ntabwo byumvikana ukuntu ushobora gushaka kujya nk'i Dakar ariko bakagusaba byinshi by'amananiza kandi uri umunyafurika. Ntabwo byumvikana, kuko imikoranire hagati yacu niyo izatuma tutajya gushakisha imibereho mu bihugu by'i Burayi. Ni ngombwa ko abayobozi b'ibihugu bya Afurika bakuraho izo nzitizi zose, tugakorera hamwe, tukaba umwe tugendeye ku byo Perezida Kagame akora, kuko abanyamahanga baroroherezwa cyane rwose. Il faut que les présidents africains lèvent ces barrières-là pour que l'Afrique soit plus unie, plus soudée, à l'image de ce que le président Kagame prône. Maintenant, quand il y aura ces échanges-là, ça va faire en sorte que les richesses de l'Afrique resteront en Afrique. Si moi, je veux ouvrir une entreprise, c'est qu'en 6 heures de temps à Kigali, c'est cela fait. Je l'ai fait. Je peux acheter une maison à Kigali que d'aller acheter une maison au Champs-Élysées ou en Suisse. Kandi ubu naza nkagura inzu Kigali, ariko kumva nagiye kuyigura nka Champs-Élysées n'ubusazi, kuko amafaranga yanjye azagira umutekano ari muri Afurika, kuko ndi umunyafurika kandi nkaba nteshema no kuba we. Icyo rero mu by'ukuri nicyo Kagame arusha abandi. Ikindi, arubashywe. Ejo bundi narimo ndeba perezida w'igihangange Donald Trump aganira na Kagame n'icyubahiro cyinshi, kuko Trump ntabwo yapfuye kumwakira gusa, ni uko azi ko ari umuntu ushobora kugira ibyo ahindura muri Afurika. On sait que, attention, voilà, ce monsieur ne badine pas avec son continent. Il badine pas avec l'Afrique. On le respecte. Bwana Serge, naya nkubaze uko ubona igihe Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame azaba atangiye imirimo ye kuyobora ibihugu bya Afurika bimwe bifite aho bigeze mu bukungu n'ibindi bigikambakamba, cyane cyane ko n'igihugu ayoboye cy'u Rwanda nacyo kiri mu nzira y'amajyambere, ubona bizamworohera? Non, moi je pense que justement tout est là-dedans. Tout l'exemple, tout la grandeur de président Kagame réside dans cet exemple. Uko Kagame ateye byose ubisanga mu rugero atanga. Umuyobozi w'igihugu gito cyanyuze mu bibazo bya jenoside kikaba cyarabashije gukora ibitangaza, nyamara cyitwa igihugu kikiri mu nzira y'amajyambere. Ubusa handi ushakira nihe? Ni ibintu bigaragara. Reba ukuntu bishimishije kwibera i Kigali. Ibi biravuga ko uyu ari umurimo ubwaho ugaragarira bose. Abanyafurika bagomba guterwa ishema n'icyo bari cyo. Ça veut dire que les Africains doivent être fiers d'eux. Si vous voyez un Rwandais est plus fier de son pays qu'un citoyen américain vis-à-vis de son pays. Uzarebe ukuntu umunyarwanda aterwa ishema no kuba yitwa umunyarwanda. Hari abajyaga bavuga ngo abanyamerika nibo bantu bishimira kuba abanyamerika, ariko ntabwo ari byo. Uzi ko umunyarwanda
aba yiteguye igihe icyo ari cyo cyose kuba yapfira igihugu cye atitaye ku nyungu ze bwite. njye numva byari bikwiye kumera bityo ku mugabane wose. Abanyafurika bagomba kumva ko batagomba kurwana hagati yabo. Perezida Kagame yabashije gutsinda imbaraga z'abanyamahanga bateranije abanyarwanda baricana, ariko abasha kuzamura igihugu. Je pense que les autres vont sentir que, attention, il y a quelque chose qui se passe en Afrique, l'Afrique est plus unie, ce sera différent. Or, le président Kagame, justement, qui peut se targuer d'être celui-là qui a renversé la vapeur alors qu'il y a des puissances coloniales qui ont contribué à ce que les Rwandais s'enfuient entre eux en 1994, arrive donc avec cet exemple qui est pour dire aux grands pays, soi-disant d'Afrique, qui ont des ressources naturelles que yerekanye neza ko gutera imbere kw'igihugu bidasaba ko igihugu kigomba kuba gifite ubukungu mu butaka bwacyo. Aho twabonye ko hari igihugu gifite ubwo butunzi ariko bwagiye bwiherwa abanyamahanga ku giciro gito cyane. Oya, ni ngombwa ko abanyafurika baba ari bo bacunga umutungo wa Afurika. Ntabwo byumvikana ko tuba turi abanyafurika ariko wareba amasezerano aba yahawe ibigo bikomeye, bibwira ko haba harimo iki hariya. Bwana Serge, noneho iki ni ikibazo twakubaza ahangaha nk'umupanafricaniste nk'uko bivuze, ibibazo bigoye muri Afurika mubona Perezida Kagame azihutira guhangana nabyo, musanga ari ibihe? Je pense que les gens qui ont fait de la corruption en Afrique un leitmotiv, qui vivent des prébendes, ndakeka ko abantu batsimbataje ruswa ku mugabane wa Afurika bazagerageza kwiyegereza Perezida Kagame, ariko mfite icyizere gihagije ko azabasuzugura. Hanyuma rero nibwo uzumva bamutuka, bamwita ko ari umunyagitugu n'ibindi n'ibindi. Ibi bazabikora. Ibyo ni nabyo Perezida Biya ajya ahura nabyo hano, kuko hari abatesha bashatse kwikubira umutungo w'igihugu ugasanga nabo bakwije amagambo. Le président Biya rencontre. Chaque fois qu'il a eu des hauts fonctionnaires qui ont pris des libertés avec les deniers publics, quand il a voulu les sanctionner, on a voulu montrer que non, c'est parce que c'est passé. C'est la même chose. Ces gens vont s'attaquer au président Kagame parce qu'ils vont perdre beaucoup d'intérêts. Et ces intérêts vont où? Ça va dans leur poche. Perezida Kagame rero nawe hari abazagerageza kumugora ku nyungu zabo bashyira mu mufuka, ariko ntibikwiye ko abantu bakomeza kwiba amafaranga, kandi hari abaturage benshi badafite amazi meza mu midugudu aho batuye, nta mashanyarazi, mu gihe hari abana batabasha kujya ku ishuri kubera wenda ko babuze ibihumbi 20 by'amafaranga y'u Rwanda cyangwa se amasefa. Perezida Kagame we rero tuzi ko ari umuntu ukunda guhangana, ni umuntu ufata ikimasa mu mahembe. Les scandales de Sinoïdo et autres sont là, c'est-à-dire que les gens organisent à faire venir des grandes multinationales pour se délecter sur le dos de l'Afrique. Maintenant, le président Kagame, qui n'aime pas l'inertie, est quelqu'un qui pense sur le taureau par les cornes. Il y aura un problème l'Union africaine a beaucoup d'argent. Umuryango wa Afurika yunze ubumwe ufite amafaranga menshi adakoreshwa neza, kuko usanga abatuye umugabane wa Afurika benshi ari urubyiruko, kandi tuzi ko Kagame akunzwe cyane n'urubyiruko muri Afurika. Birazwi, abantu benshi bakunze kuvuga amagambo hakumvikanamo gufasha urubyiruko. Hari amashyirahamwe y'urubyiruko hirya no hino, arahari mu Rwanda, muri Kameruni, muri Gabo, muri Kenya. Birakwiye rero ko urubyiruko rufashwa bya nyabyo, ntibibe imvugo ya politiki. Niba uri perezida cyangwa minisitiri, ni ngombwa gushora imari mu buhinzi, gutera inkunga kugera hasi mu baturage, kohereza abana ku ishuri. Birakwiye ko ikibazo cy'abana bo mu muhanda batajya ku ishuri kuko wenda bamwe ari imfubyi gikwiye kurangira. Twizeye rero ko Perezida Kagame bazabyitaho kuko ni inshuti y'urubyiruko. Il faut qu'on arrête de voir les enfants de la rue
qui ne vont pas à l'école simplement parce qu'ils n'ont pas de parents, simplement parce qu'ils sont des orphelins. Je pense que le président Kagame va travailler dans ce secteur-là parce que les jeunes Africains sont fans de lui, sont ses fans vraiment à un niveau hors du commun. Il va débloquer ces financements pour les mettre au profit de la azagerageza gusaba ko ayo mafaranga yagezwa mu rubyiruko bityo Afurika nayo ihangane n'indi migabane yayinyuzeho kuko nakubwira ko mu myaka 40 ishize Ubushinwa bwari bumeze nk'ibihugu bimwe na bimwe byo kuri uyu mugabane wa Afurika. None se byagenze bite kugira ngo Ubushinwa bube bugeze ku rwego buriho uyu munsi cyangwa Abahinde? Nuko bashoye amafaranga mu kwigisha abana, bashyigikiye cyane urubyiruko, batera inkunga impano z'iwabo kugira ngo mu gihe kiri imbere umuntu akore ibyo afitiye ubuhanga bwo gukora. Ils ont soutenu les talents de chez eux. C'est-à-dire qu'on juge les gens par leur capacité à faire telle ou telle chose que par le degré de diplôme qu'ils ont ou le nombre de discours qu'ils peuvent prononcer. Mu byo Perezida Kagame yakoze mu Rwanda harimo guha agaciro abari n'abategarugori. Iki kibazo ni ikibazo gikomeye kubera yuko muri Afurika ibihugu byose ntabwo birumva uburenganzira bw'umwari n'umutegarugori. Ese Bwana Serge, wowe uko ubibona, urabona abari n'abategarugori bo muri Afurika baba bashyizwe igorora kubona umuyobozi wumva agaciro kabo ayobora umuryango wa Afurika yunze ubumwe? Moi je pense que c'est remarquable. C'est remarquable parce que au Rwanda effectivement la parité genre ni ibintu bigaragara kuko mu Rwanda abategarugori barubashywe. Nayibonye mu nteko ishinga amategeko, muri guverinoma ndetse no mu maduka muri quartier. Niba abakozi ari 4, nibura icya kabiri ni abadamu cyangwa abakobwa. Aujourd'hui, regardez au Kenya. Les femmes kenyanes sont en train de réclamer aujourd'hui. Reba nko muri Kenya, abadamu baho barimo gusaba Perezida Kenyatta kubaha nibura umwanya umwe mu nzego zifata ibyemezo ndetse no mu zindi nzego. Au Gabon également, le président Ali Bongo a instauré la décennie de la femme. Muri Gabon naho Perezida Ali Bongo yashyizeho itegeko riteza imbere abagore. Muri Cameroon naho birimo kugenda neza. Perezida Biya nawe hari ibyemezo yafashe muri urwo rwego. Gusa ariko hari ibihugu bizagorwa no gukurikira uwo murongo nk'ibihugu by'Abarabu, ibihugu byiganjemo idini ya Isilamu, kuko mu mico yabo n'imyemerere umugore hari aho abatemererwa kugera. Parce que dans leur coutume, dans leur tradition, la femme ne doit pas être vue toujours publiquement. Donc là, ce sera des contextes vraiment extérieurs qu'il faudra gérer avec beaucoup de tact et de méthode. Mais je pense qu'avec du recul, ça on comprendra le bien fondé. Ariko ndizera ko buhoro buhoro ibihugu bizagenda byumva uburenganzira ndetse n'ubushobozi bw'umugore. Ndizera rero ko Perezida Kagame azashaka uburyo bivugamo neza kugira ngo umugabane wa Afurika wumve uruhare rw'umugore mu iterambere ryabo. Bwana Serge, nk'umuturage wa Cameroon, mwebwe ese mwumva ari iki mwiteze kuri Perezida Kagame yazafasha igihugu cya Cameroon? En tant que citoyen camerounais, je voudrais que le président Kagame, avec le président Biya, essaye de mettre rapidement sur pied nk'umunyakameruni ndashaka ko Perezida Kagame na Perezida Biya bashyiraho uburyo bw'imigenderanire bw'ibihugu byombi, kuko kugeza uyu munsi ntawe uhagarariye u Rwanda muri Kameruni, nta n'uhagarariye Kameruni mu Rwanda. Ntago numva ko bisanzwe, kuko mu by'ukuri Kameruni ni kimwe mu bihugu bikomeye muri Afurika. Kameruni ni igihugu cyihagazeho ku bijyanye n'ubukungu kamere. Ndifuza rwose ko haba imigenderanire hagati ya Kigali na Yaounde, kuko ntago byakomeza gutya u Rwanda rudafite uhagarariye muri Kameruni, kuko abanyakameruni bakunda abanyarwanda. À ne pas avoir au moins un consulat du Rwanda ici, parce que les Rwandais, les Camerounais adorent les Rwandais. Il y a beaucoup d'affection dans ce pays. Maintenant également, je voudrais que le président Kagame visite mon pays, le Cameroun. Ikindi ndifuza ko Perezida Kagame
azaza gusura igihugu cyanjye Cameroun. Nzi ko we na mukuru we Perezida Biya bafite umubano mwiza, ni ngombwa ko bawushyira ahagaragara, maze twe nk'urubyiruko tukazabona umunsi umwe Perezida Kagame Yaoundé. Bizatunezeza. Ça va nous faire du bien. Maintenant, je voudrais aussi que les échanges économiques soient densifiés. Ndetse nkanongeraho ko ubuhahirane hagati y'ibihugu byombi bushyirwamo imbaraga, ku buryo ibihugu byombi bigirana imikoranire ya hafi. Ndibaza ko dufite byinshi twakwigira ku Rwanda. On essaie de faire un échange d'expériences, notamment au niveau du point de vue de l'État. Je pense que nous avons beaucoup à copier du Rwanda parce que nous avons un problème à ce niveau-là. Hari igitekerezo cyangwa icyifuzo waba wifuza kutugezaho, twandikire kuri mail yacu ariyo radio10info@gmail.com. Nyuma yo kumva ibyo urubyiruko rwo muri Cameroon rutangaza ndetse runishimira ko Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame agiye kuyobora umuryango wa Afurika yunze ubumwe, aho guhera mu ntangiriro z'iki cyumweru inama y'abakuru b'ibihugu na za guverinoma iteraniye hariya i Addis Abeba, aho biteganyijwe ko na Perezida w'u Rwanda ari nabwo agomba gutangira imirimo ye. Bakaba rero uru rubyiruko rwo muri Cameroon rutangaza yuko rufitiye icyizere gikomeye nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame mu bijyanye n'impinduka zikomeye zishobora kuzagaragara ubwo azaba ayobora uyu muryango muri Afurika. Reka rero muri aka kanya twerekeze kwa Dr. Christopher Kayumba. Dr. Christopher Kayumba ni impuguke mu bijyanye no gusesengura politike, akaba nawe atubwira byinshi ku birebana n'imirimo ikomeye umukuru w'igihugu cy'u Rwanda Paul Kagame agiye gushingwa ku birebana no kuyobora umuryango wa Afurika yunze ubumwe. Bwana Dr. Christopher Kayumba, reka nawe tukwifuriza ikaze muri iki kiganiro. Murakoze cyane Muneza. Dr. Christopher, twarimo tuganira n'urubyiruko rwo muri Cameroon barishimye, bakoze imipira yerekana ko bishimiye ko Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame agiye kuyobora umuryango wa Afurika yunze ubumwe. Baranezerewe muri makeya, ariko hari uwakwibaza ati ubundi umuyobozi uhawe kuyobora umuryango wa Afurika yunze ubumwe abategerejwe n'akahe kazi? Akazi kaba gategereje bariya ba Perezida wuje ubumwe bwa Afurika ni akazi nashyira mu rwego rutatu. Akazi ka mbere kandi gakomeye ni urwego rwo guhuza ibihugu. Uzi ko Afurika ifite ibihugu birenze 50. 54. Ni ubwo 54 nahivuze 50 birenze 50 kubihuza kugira ngo bagire gahunda ijyanye n'ibyo bita politike, mu cyongereza babyita policies, ngo bavuge rumwe bagire ijwi rimwe. So akazi ka mbere ni ijwi rimwe ku bintu bijyanye na policy. Icya kabiri, iyo bamaze kugira ibyo bakemeranwa ko bose bavuga uzabavugira ari umuntu umwe, noneho bemeranwa bati tuzafata gahunda yihe ku bibazo bihe. Bakavuga kangwe nk'urugero, bakavuga bati nko mu rwego rw'umutekano, bakavuga bati ku rwego rw'umutekano nihagira igihugu muri 2054 ahabaye imidugararo tuzahoheza nk'ingabo. Atuvuge nka Somalia nk'ubu hari ibibazo bakohezaho ingabo. Atuvuge nk'u Burundi, uzi ko Burundi higeze kuba n'ubu haracyari ikibazo cya politike, bakavuga bati nabwo tuzoherezayo umuntu tuvugira. Hanyuma icya gatatu ari cyo cya nyuma, bakavuga bati
abo bantu twohereje kutuvugira ku rwego rw'umutekano, abo tuzohereza hirya no hino, abantu twashyize muri administration ihoraho bazabaho bate, bagafata ibyemezo bijyanye na finance, ni ukuvuga umutungo wa African Union. Bakavuga bati ingabo twohereje muri Somalia bazakoresha miliyoni zinizi zizavaha bakazifata umwanzuro. Ako rero ubwo buryo butatu niko kazi gakomeye, ariko kaganisha ahantu bita strategic thinking, haganisha gutuma Afurika iba imwe, iba igira ijwi rimwe. Ari naho natangiriye, nuko nguko nka Perezida Kagame uko wabivuze, ngira ngo itariki 30 nibwo bazagira inama ihuza abayobozi ba Afurika, nibwo azatangira kuyobora icyo gihugu, uyu mugabane, n'izo nshingano z'abafite. hanyuma abantu benshi muri Afurika bafitiye Perezida wa Repubulika Paul Kagame icyizere ku birebana n'impinduka kuri uyu mugabane wa Afurika, ariko uyu mugabane ufite ibibazo byinshi, ufite ibibazo by'ubukungu, ufite ibibazo by'umutekano. Ese Dr. Christopher, usanga Perezida Paul Kagame kuyobora umuryango wa Afurika yunze ubumwe bamutegerejeho ibisubizo by'ibibazo byinshi ndetse by'ingutu, ubona kuyobora muri iki gihe bizamworohera? Nanone icyo kibazo cyawe, niba bizorohera Perezida Kagame kuyobora umuryango wunze ubumwe bwa Afurika, African Union, nabigabanyamo uburyo butatu. Uburyo bwa mbere ni ukubanza kukubwira yuko nibwo bwa mbere kuva amateka ya African Union abayeho, ni nabwo bwa mbere mu mateka y'u Rwanda umuyobozi w'u Rwanda atorewe kuyobora uriya muryango. Ibyo ngibyo ni ukuvuga yuko ari ikintu cyerekana yuko u Rwanda ruhawe ajya Abongereza bita vote of confidence, icyizere. Icya kabiri, uravuga uti bizamworohera. Ngewe nibaza yuko ibintu byo koroha cyangwa kutoroha ujyana mu kuyobora African Union atari ibintu wapfa kuvuga. Nabwo nabanza kwibutsa yuko Kagame nawe wayoboye ibyo bise reform, ivugurura ry'umuryango wunze ubumwe wa Afurika. Uko ashyiraho n'akanama gashinzwe kumugira inama, kagizwe n'abahanga batandukanye, aho bavuze yuko ibihugu bya Afurika nabwo bagize imyanzuro igeze kuri 30. Umwe muri wo ni ukugira ngo Afurika yibesheho, ibyo bita self reliance. Bavuga yuko ibicuruzwa biva hanze biza mu bihugu bya Afurika, ibyo bihugu bizaza bikuraho umusoro 0.2%. Nibo bakayoboye, harimo n'abantu wigeze kuba, harimo abantu batandukanye yashyizeho, harimo n'umuntu wigeze kuba Minisitiri wa Finance Gerard Kaberuka. Icya gatatu ndakubwira nuko ubu ngubu ukurikirana ibyo bita, hari nakoze nsoma kuri Global Network berekana yuko nibura ibihugu birenze 20 bitangiye kwishyura uyo musoro. Bivuga yuko African Union irashaka kwibeshaho. None waruvuze uti bizamworohera. Ntabwo bizoroha kugira ngo Kagame ayobore uriya muryango wa African Union ibihugu birenze 50 cyangwa tuvuge 54, ngo bose bahurize kuri ibyo bintu, kuko ibihugu bya Afurika bifite ibibazo bitandukanye, biyoborwa n'abantu bafite imitekerereze itandukanye. Kubahuza ntabwo byoroshye, ariko nibura
Perezida Kagame afite aho ahera, kandi nk'uko nakubwiye arahera kuba ari we umwaka ushize batoye kugira ngo ashyireho akanama kayoboye ivugurura ry'ukuntu uyu muryango wakwibeshaho mu buryo burambye haganisha ku byo bita African Federation, kugira ngo ibihugu 54 y'igihugu kimwe. Icya nyuma, niba uzi u Rwanda na politike imwe yanatumye muri FPR ifata igihugu ikiteza imbere, ni ibintu byo bita kwigira, bivuga self reliance, kwishyurira ibintu ukoresha, kwibeshaho utateze amaboko. Kandi nibaza yuko na Donald Trump, uko perezida wa Amerika yahuye na perezida Kagame, niba warasomye abantu bavuga bakora analize z'ukuntu isi iteye, bavuga yuko kimwe mu mpamvu ari we wenyine, perezida Kagame ari we wenyine Trump yahuye nawe, nuko bazi yuko Kagame ashaka kugira ngo tuve mu bintu byo gusabiriza tujye mu bintu byo kwibishaho. Ntabwo bizoroha, ariko nibura nibwo bwa mbere umuryango wunze ubumwe wa Afurika ushaka kwibeshaho. None bwana Christopher, nk'umuntu utabizi, kugira ngo umuyobozi bamwemeze ko ari we ugiye kuyobora umuryango nk'uyu nguyu wa Afurika yunze ubumwe, bagendera kuki, bahera kuki, bigenda gute? Ntabwo nshaka kujya muri politike y'umuryango wunze ubumwe wa Afurika, African Union, ukuntu batora umuyobozi uyobora. Icyo nakubwira ni uko ku rwego ukuriya muryango nawe ugizwe n'inzego nk'eshatu zikomeye. Hari ibyo bita inama y'abayobozi, iyo ni inama y'abaperezida ba Afurika. Urwego rwa kabiri rwo bita urwego administratif, ruyoborwa n'uwo bita chairperson wa African Union. Urwego rwa nyuma ni General Assembly. Nibaza ku rwego rw'uzayobora uwo muryango bijya muri ni ugusimburana ukurikije ukuntu ibihugu bimeze bya 54. So ntabwo rero navuga yuko icyo nakubwira ni uko kugira ngo ube umuyobozi w'uriya muryango biterwa n'ukuntu icyo gihugu cyawe kimeze, ariko cyane cyane yuko no mu byo rotational basis aho umugezi. Iyo uganiriye n'abanyamahanga bakurikiranira hafi ibyo u Rwanda rugezeho, bizera badashidikanya yuko intambwe u Rwanda ruriho, umuco wo gukora u Rwanda rufite, u Rwanda rushobora kuzawanduza ibindi bihugu. Ahangaha dushingiye nko ku isuku u Rwanda rushimwa, guha agaciro abari n'abategarugori, gira ngo ababivuga ntabwo baba bibeshye. Dr. Christopher, ntabwo napfa kuvuga yuko izo bita policy cyangwa politike y'u Rwanda yagera mu bihugu byose bya Afurika. N'ibyo wambwiraga byo guteza imbere abagore mu Rwanda, hano mu Rwanda ni igihugu kiri guteza abagore imbere kugira ngo bajye mu nzego z'ubuyobozi, kugira ngo u Rwanda rube igihugu aho abo bita youth urubyiruko rugire uruhare mu kuyobora, kugira ngo tujye mu byo bita fourth industrial revolution, ibintu by'iterambere byose no mu Rwanda nabo barabikora. Ntabwo icyambere ni ukubwira yuko politike y'u Rwanda ntabwo wapfa kuyishyira mu bihugu byose 54 bya Afurika ngo bishoboke, kuko ibihugu bya Afurika 54 byose ntabwo bifite ibibazo bitandukanye, ntabwo bari ku rwego rw'iterambere rumwe. Reba nka ibyo bita igihugu bita Sudani y'Amajyepfo, South Sudan, nubwo iracyari mu ntambara, ntabwo wayivuga ngo irateza imbere abagore cyangwa abagabo, iracyarwana. Ntabwo wazana Gambia nayo ifite ibibazo bakiva mu kibazo cya politiki.
ntabwo wazana igihugu cya Central African Republic ngo ukigereranye n'igihugu cya Botswana ni igihugu giteye imbere cyangwa Mauritius ku bya demokarasi. Icyo navuga nuko nk'uko abanyarwanda babivuga, umwera uturutse ibukuru bucya wateye hose. Ni byiza rero yuko umuyobozi wa African Union yumva politike, yumva ko abantu b'abanyafurika baba abagabo cyangwa abagore bose bagomba gushyirwa mu nzego za politike. Abivuze babyumva kuko yarabikoze hano mu Rwanda. Kuvuga ngo urubyiruko ngo rujye mu buyobozi yarabikoze, babyumva. Kuvuga ngo tekinoloji kuko niho tugana, twabishaka tutabishaka. Ubu no mu ntambara bajyaga bavuga ngo intambara wirwanira ahantu hatatu, ngo mu kirere, ku mazi no ku butaka. Ubu ngubu intambara ikomeye irarwanirwa muri tekinoloji, babyita cyber warfare. Yabibwiye rero bagenzi bakabyumva. Icyanyuma kuba Kameruni bamwishimiye, nanjye nabonye urubyiruko rwanashyize rwafashe ifoto y'igihugu cya Afurika bashyiramo ifoto ye, bafite ibyo bita t-shirts, amashati bashyize amabendera ye. Nuko bumva erega hashize igihe u Rwanda rumaze kwikorera izina, kuko urabizi ko hakibaye jenoside hari abaravugaga yuko u Rwanda rutazongera kuba igihugu, bavuga yuko tuzacikamo ibiti. None turi igihugu bitera imbere. So ibihugu rero bitandukanye na Cameroon irimo, especially ibyo bita West African, ibihugu byo muri Afurika y'uburengerazuba cyane cyane byakolonijwe n'Abafaransa. Iyo babonye Kagame bamubonamo umucunguzi, kubera ko urabizi yuko Kagame ayobora ishyaka bita FPR, Rwandese Patriotic Front, rwatsinze intambara yo kubohoza igihugu. Yari iyo leta ya Habyarimana yari ishyigikiwe n'Abafaransa. Abafaransa ntako batagerageje ngo bananize FPR, ariko FPR yarabateye mu buryo bwa gisirikare, mu buryo bwa diplomasi no mu buryo bwa politike, kugeza naho yanirukanye umudiplomate wabo, urabyibuka hano mu Rwanda. Ibyo rero ibihugu bya Cameroon bafite n'ifaranga, bifite ihuriro ry'Abafaransa. Iyo barebye nka Kagame bamubona nk'umucunguzi, kuko Afurika ntabwo izatera imbere kereka yishyize hamwe, kandi kwishyira hamwe ni ugutsinda biriya byo bita abafrancophonie n'abanglofoni, kuko ntawe bihuriye n'iterambere rya Afurika, ni ubukoloni. Aho gutsinda ibyo bintu, iyo uvuze francophone ni ibihugu byakozwe n'Abafaransa. Kwanza uyu muryango uvuze iki? Ntacyo uvuze, ni ugukomeza ubukoloni. Abanglofoni ngo bafite umuryango, ni ukuvuga abakozwe n'Abongereza. So ibyo kuvuga ngo iyo miryango wari ivuze ku bihugu bya Afurika ntacyo gihari gikomeye, ukuyeho gusigura uwo mugabane. Kandi ugiye no kureba Ubufaransa ntabwo bukomeye, bukomezwa n'uko bugikoloneza ibyo bihugu. Niyo mpamvu rero urubyiruko rwo mu bihugu nka Cameroon n'ibindi bihugu byo muri Afurika y'uburengerazuba bishimira Kagame kuko yatsinze Abafaransa. Dr. Christopher, ejo bundi mu itangazamakuru, yaba itangazamakuru mpuzamahanga ndetse n'irya hano mu Rwanda, inkuru yavugaga ni uguhura kwa Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump na Perezida w'u Rwanda Paul Kagame, aho Perezida Donald Trump yashimiye cyane Perezida w'u Rwanda kuba yarateje imbere igihugu, ndetse kandi anishimira ko Perezida Kagame agiye kuyobora umuryango wa Afurika yunze ubumwe. Ibi bintu kuba Perezida
Donald Trump yarahisemo guhura na Perezida Kagame gusa mu bayobozi b'abanyafurika bari hariya mu Busuwisi, nkaho ukora isesengura mu bijyanye na politiki, ubisobanura ute? Nabyo nanone nabishyira mu rwego mu buryo bubiri. Icya mbere kamane mvuge yuko Perezida Kagame w'u Rwanda yahuriye na Perezida wa Amerika aho bita Davos mu Busuwisi, mu byo bita World Economic Forum, ari inama ihuza impuguke n'abakire bo ku isi kugira ngo baganire ku bibazo bireba isi bitandukanye. Hari ibibazo bijyanye n'ubukungu, hari ibibazo bijyanye n'iterambere, hari ibibazo bijyanye na politike. Hanyuma niwe wenyine, Perezida Kagame niwe wenyine Perezida Trump yahuye nawe. Kandi hari n'abayobozi ba Afurika batandukanye, harimo na Visi Perezida wa Afurika y'Epfo, kandi icyo gihugu bavuga ngo kirakomeye, uwo bita Cyril Ramaphosa. Impamvu rero nibaza yuko Perezida Trump yahuye na Perezida Kagame ni ebyiri. Iya mbere ni uko Perezida Kagame ari ugiye kuyobora umuryango wunze ubumwe bwa Afurika, African Union, muri uyu mwaka wa 2018. Iya nyuma nibaza yuko yatumye anahura nawe. Niba warasomye, hari ikinyamakuru gikomeye cyo muri Amerika bita The Washington Post, babajije umusenateri wo muri Amerika kandi wo muri Republika bita James Inhofe. Umusenateri bita James Inhofe abwira yuko na Perezida Donald Trump atabona na Kagame, yarabanje aramubaza, ninjya guhura na Perezida Kagame tuzaganira iki, kwanza ni na muyobozi iki? Uyo musenateri kandi kuwa mbere w'icyumweru gishize nabwo yatanze ijambo muri Sena. Muri icyo kinyamakuru cya The Washington Post avuga yuko yavuze yuko iyi mpamvu yemera yuko ari byiza Perezida Trump agomba guhura na Kagame ngo ari nk'eshatu. Iya mbere yavuze uyu musenateri James Inhofe yavuze yuko Kagame ngo yemera Afurika ko yatangira kwibeshaho mu buryo bw'amafaranga, ibyo bita self reliance mu Kinyarwanda, ngira ngo babyita kwigira. Kandi anayihuza na ya reform y'amavugurura none Kagame yayoboye. Uyu musenateri aravuga rero ngo avuga yuko ngo Kagame ari wa mbere, ngo Perezida Kagame ari wa mbere udateza imbere gusabiriza ibyo bita foreign aid, ngo ibindi bihugu biba ari byo bibeshaho Afurika, ngo niwe wa mbere urimo guteza imbere ko Afurika yakwigira, yakwishyurira ibintu byabo. Kandi uzi ko na Donald Trump yavuze ngo azateza yuko imbere yuko Amerika aho kugira ngo igende itanga ubufasha bizasinyira ku bucuruzi, nawe ngo abyemera kwigira. Icya kabiri yavuze uwo musenateri kandi nemeranywa nawe, ngo Kagame rero ngo yemera yuko kugira ngo Afurika izatera imbere igomba gushakisha ukuntu ibihugu bya Afurika byabana n'iyindi migabane bishingiye ku bucuruzi bidashingiye ku mpano. Na Trump nawe arabyemera. Icya nyuma nibaza yuko imwe mu mpamvu Perezida Donald Trump yahuye na Perezida Kagame, niba wasomye n'itangazo, kuko na Perezidansi ya Amerika yasohoye itangazo ivuga yuko mwikundira Abanyafurika, nubwo Perezida Trump yari yabanje kubatuka mbere, ari uko nemera yuko u Rwanda cyane cyane Perezida Kagame amaze gushakisha inshuti zikomeye hirya no hino ku isi ubu ngubu zifite ijambo
iyo bavuze perezida Trump yumva kanguwe nk'urugero nka premier minisitiri wa Israeli Benjamin Netanyahu uzi ko yaje no mu Rwanda hano ni inshuti y'u Rwanda ni inshuti ya perezida Kagame agomba kuba perezida Trump yarabanje kubaza Netanyahu atubona muri Afurika navugana nande nibaza ko Netanyahu yamubwiye ati ntuzagire icyo avuganye na perezida Kagame n'uyo musenateri rero nakubwiye uwo bita James Inhofe uva no mu ishyaka ry'abarepublike nawe yanarabyivugiye ko yabwiye perezida Trump ati niba ushaka kugira ngo tugirane Amerika igirane umubano mwiza na Afurika uzavuge na perezida Kagame njye nibaza ko ari ibyo nka bitatu. Ni ahangaha rero nshuti bakunzi ba Radio 10 dusoreje ikiganiro cyacu ku nteko cy'uyu munsi. Reka nshimire Dr. Christopher Kayumba twarimo tuganira muri kano kanya. Bona Dr. Christopher Kayumba mwakoze kuno mwanya muduhaye. Urakoze cyane Muneza. Reka nshimire namwe mwese mwashije gukurikirana kino kiganiro jewe wakiyoboye na Patrick Muneza. Tuzongere tubonane ku cyumweru mu masaha nk'aya ngaya, mukomeze mugire ibihe byiza.